Bene data nongiye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nakomeza bane namwe kandi nejejwe no kongera kubaha ikaze mu kiganiro hari ibyiringiro. Ni ikiganiro mugezweho nanjye Ineza John. Kongiye gushimira Imana kubw'uburinzi bwayo no kugira neza kwayo kubije kuba ku buzima bwacu. Ni ukuri ni umunezero kuba twongeye kugaragara mu isi y'abazima. Uwiteka nabihererwa icyubahiro cyane kandi ishimira Imana rwo kongera kugirirwa ubuntu rwo kumva ijambo ry'Imana muri kano kanya. Imana nayo nibishimirwe kandi ihererwa icyubahiro. Reka dusenge hanyuma tujye twumva ijambo ry'Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo, uri Imana nziza kandi ntawe uhwanye nawe mu byo ukora, mu byo uvuga. Mana uri Imana yihagije kandi uri Imana ishoboye byose. Tugushimiye uburinzi bwawe, tugushimiye kandi umugisha twongeye kubona kugira ngo tubashe kumva ijambo ryawe muri kano kanya. Ni ukuri ntuhabwe icyubahiro. Ngaho ngwino tugire neza biciye mu ijambo ryawe, twongere twakire ubuzima, twongere twakire kubaho biciye mu kuganirizwa nawe Mana. Reka nanjye mpinde ku gikoresho cyawe, hanyuma ubwire n'imitima y'ubwoko bwawe. Urakoze, icyubahiro n'ikuzo ni ibyawe. Ni mu izina rya Yesu Kristo senze nizeye. Amen. Munyemerere nongere mbahe ikaze muri kino kiganiro. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ni ijambo riboneka muri Zaburi ya 91. Tugiye gusoma umurongo wa 10. Tuza gusimbuka dusome umurongo wa 16. Umurongo wa 10 handitse ngo, nuko nta kibi kizakuzaho kandi nta cyago kizegera ihema ryawe. 16, nzamuhaza uburame kandi nzamwereka agakiza kanjye. Imana yacu ni ishimwe kandi ibiherwe icyubahiro. Kadusubira muri imirongo, nuko nta kibi kizakuzaho kandi nta cyago kizegera ihema ryawe. Umurongo wa 16 uravuga ngo, nzamuhaza uburame kandi nzamwereka agakiza kanjye. Uwiteka nahabwa icyubahiro kugira ijambo duhawe. Turimo turaganira ku ntego ivuga ngo, nubwo bimeze bityo hari umugambi mwiza w'Imana ku buzima bwawe, kandi n'Imana irinda isezerano. Najya nkubwire ngo ibihe byose waba urimo, ibihe byose waba waraciyemo, ntabwo Imana igeze kureka, ntabwo igeze kwibagirwa. Ahubwo nubwo bimeze bityo hari umugambi mwiza w'Imana uri ku buzima bwawe. Umugambi mwiza w'Imana ni ukurinze, ni ukubeshejeho, ni uwagutambukije ahandi hose waciye, ni wo wagukuye muri bya bihe byari bikomeye wanyuzemo, ni wo wabanye nawe urakurinda ukwambutsa ibihe bikomeye. Ni ukugira ngo mu gihe gikwiriye Imana izakore ibikwiriye ku buzima bwawe, kandi isezerano Imana yasezeranye ku buzima bwawe izarisohoze. Imana ihabwe icyubahiro. Hano dusomye ijambo ry'Imana Zaburi ya 91:10 havuze ngo, nuko nta kibi kizakuzaho kandi nta cyago kizegera ihema ryawe. Imana ihabwe icyubahiro. Hari ibihe twaciyemo duhura n'ibibi, ibibi bitubuza amahoro nk'uko ijambo ry'Imana ryavuze. Ibibi bituzaho, ibyago byegera amahema yacu, ibyago biraza biza mu buzima bwacu. Abantu bararira, abantu barababara, abantu bagira agahinda, abantu bagira ibikomere. Ariko ndashimira Imana yuko iyo igihe kigeze, Imana ijye ibasha gukuraho ibyo bihe bibi. Uwiteka nahabwa icyubahiro cyane. N'Imana ijye ibasha komora, kandi n'Imana izi komora cyangwa se izi guhoza, ndetse igakuraho cyangwa se kibagizanya igihe cy'umubabaro mu izina rya Yesu Kristo. Najya nkubwire ngo wowe waba warahuye n'ibihe bikomeye mu buzima bwawe, ukabura. Mu Rwanda turimo turibuka kushura 24, aho abantu benshi babuze imiryango yabo, babuze abavandimwe, babuze inshuti. Navuga ngo ibyo ni ibihe bibi byaje ku buzima bwabo, ibyo ni ibihe bibi byaje ku miryango yabo, ni ibihe bibi bahuye nabyo, ni ibikomere cyangwa se ni ibyago byaje mu buzima bwabo. Ariko Imana yongeye kuvugana nawe ngo, nuko nta kibi kizakuzaho, niba cyarakujeho ariko ntabwo kizongera kukuzaho. Ni ukuvuga ngo ibyakubabaje ntabwo bizongera kuza ku buzima bwawe, ibyatumye uhangayika ntabwo bizongera gutuma wongera guhangayika mu buzima bwawe. Ahubwo nk'uko ari Imana ifite imigambi myiza ku buzima bwawe, kandi akaba ari Imana irinda isezerano, hari ibyo igiye gukora ku buzima bwawe, kandi navuga ngo bishobora kuzakubera ibyishimo, bishobora kuzakubera umugisha, bishobora kuzakubera aho waburiye inshuti, aho waburiye abavandimwe, aho bose batabaye, hanyuma Imana ikaza ikakuremera andi mateka mashya. Nibyo umuryango ni ikintu gikomeye mu buzima bw'umuntu, ariko igikomeye nuko cyane kuruta ibindi bintu byose nuko ukiriho, nuko Imana yakurinze. Abo bandi bose Imana ikemera ko bagenda, ariko we ikakurinda. Nuko kugira ngo ahari Imana yongere kureme, yongere kubake mu bundi buryo. Biranambwiye ngo zongera nkubake nubwo ukigeze kubakika. Imana ntihabwe icyubahiro cyane, ngo kandi uzaba wubakitse. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Rero najya nkubwire ngo
muri kano kanya nta kibi kizongera kuza ku buzima bwawe, ibyakujeho birahagije, ibyakubabaje birahagije, ariko none Imana ivuganye nayo ngo kandi nta cyago kizegera ihema ryawe. Mu yandi magambo, ibyaje bikinjira mu buzima bwawe ntabwo bizongera kuza mu buzima bwawe ukundi. So ni mu 16 wavuze ngo nzamuhazurame kandi nzamwereka agakiza kanje, uwo nta wundi ni wowe nanjye. Imana izaduhazurame. Mu yandi magambo, aho twaciye cyangwa se twari dufite ibyiringiro byo kubaho, Imana izaduha kubaho. Imana nihabwa icyubahiro. Aho twabonaga nta buzima, Imana izaturemera ubuzima. Imana aho twabonaga bidashoboka, Imana izaturemera birashoboka. Aho twabonaga nta kubaho, Imana izaturemera kubaho mu izina rya Yesu Kristo. Kano kanya najya kukubwire ngo hari Imana ikwitayeho kandi hari umugambi mwiza w'Imana uri ku buzima bwawe. Kandi icyo Imana yavuze ku buzima bwawe nta kabuza izagisohoza. Ni Imana itazi kubeshya, ni Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo, ni Imana muri yo itagigira kwivuguruza, ahubwo ni Imana icyo yavuze iba yakivuze, kandi icyo yavuze iranagikora mu izina rya Yesu Kristo. Rero najya kukubwire ngo komera, ukomeze ube intwari, kandi ukomeze uhagarare kigabo, ukomeze wizere Imana, ukomeze usenge Imana, ukomeze ubane n'Imana, kuko hari umugambi mwiza w'Imana uri ku buzima bwawe. Kandi ni Imana irinde isezerano, icyo wagusezeranyije, icyo wavuze ku buzima bwawe nta kabuza izagikora, byakwanga byakunda, nta kabuza umugambi w'Imana mwiza uzasohora ku buzima bwawe. Imana cyo nishimwe kandi nihabwe icyubahiro. Rero najya kukubwire ngo wihangane, ukomeze usenge Imana, ukomeze wizere Imana, ukomeze ushake Imana, ukomeze ubahe Imana, ukomeze ukiranukire Imana, ukomeze ucire bugufi Imana, hanyuma kandi ntiwemerere Satani ngo agusubize mu byahise, ahubwo utere intambwe wigira imbere mu izina rya Yesu. Wakira iby'Imana irimo gutegurira, wakira iby'Imana itegura ku buzima bwawe, wakira umugisha w'Imana irimo itegura ku buzima bwawe, wakira ubundi buzima, ahubwo uva mu bihe by'akababaro wagiye ucamo byakubabaje bikakwiba, ubona ko bidashobora guhinduka, ahubwo utere intambwe wemere yuko cyangwa se wizere neza yuko Imana yabashije kukurinda aho ngaho sikahakwambutsa. Hari umugambi mwiza wundi ufite ku buzima bwawe, kandi nta kabuza izasohoza, ndetse n'isezerano yagusezeranyije kabisa risohoza mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusenge Imana. Data mwiza, izina rya Yesu Kristo, ndagushimiye kubwira ijambo uduhaye muri kano kanya. Ushimwe yuko nta byago cyangwa se nta kibi kizongera kutuzaho, kandi ushimwe yuko nta cyago kizongera kwegera ihema ryacu cyangwa kizongera kuza mu buzima bwacu, ahubwo Mana twaba tugiye kwinjira mu bihe byo kugira ngo twakire ibivuye mu biganza byawe. Kandi ushimwe yuko uzaduhaza mukunzi mwiza, uzaduhaza uburame, kandi uzatwerekana agakiza kawe mukunzi mwiza, uhabwe icyubahiro, ugire ingiro bizima. Ndasenga kugira ngo buri muntu wese umvise rino jambo mukunzi mwiza umugire neza, kandi iri jambo Mana rigende rikora imirimo n'ibitangaza mu buzima bw'ubwo kugwa mukuzi mwiza. Ababaye Imana ubahumurize, Mana abafite ibikomere bitandukanye, Mana abari wo kubomora, kuko uri Imana ishoboye kubikora. Ndagushimiye yuko uri Imana igibasha kuba inyuma y'ijambo ryawe, kandi ugasohoza cyangwa se igasohoza icyo waritumye. Ngaho reka n'ubundi ugende ukora imirimo n'ibitangaza mu bwoko bwawe. Icyubahiro n'ikuzo ni ibyawe, ni mu izina rya Yesu Kristo senze nizeye. Amen. Amahoro y'Imana nakomeza bane namwe, umugisha w'Imana ukomeze ku buzima bwanyu. Mwakoze gukurikira ikiganiro Hari Ibyiringiro, ni ikiganiro bigezweho nanjye Ineza John. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha kandi bagire neza. Mumufate umwanya mugasenga, musengera umurimo w'Imana. Mumufate umwanya mugasenga cyangwa se mugasangiza abandi buno butumwa bwiza. Mwese Kristo abagire neza, kandi mwifurije kubona Imana muri kino gihe, bifurije gukomera, bifurije kurushaho kubona umugisha w'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Rero bifurije kandi kino cy'umuriro kizaba kirimo cy'umugisha, muzabona ukuboko kw'Imana byo budasanzwe, kandi muzakomeze mwaguke, muzakomeze mutere imbere, muzakomeze Imana ibaremere ibidasanzwe mu buzima bwanyu, Imana ibaremere iby'agaciro mu buzima bwanyu, Imana ibanezeze mu izina rya Yesu Kristo. Nuko mbifurije umugisha w'Imana muri byose, mbifurije umugisha w'Imana mu byanyu no mu banyu. Mukomeze mugubwe neza mu Mwami Imana. Shalom, shalom.